Abafana banjye mudukurikira kuri YouTube channel yitwa Gitare Rasi, iriya série tubahaye nyine mwabibonye ko iyi ni part 2, ingaruka z'ubusambanyi. Part 1, part 1 mwarabibonye ko twariye ibiraya bya hatari, ariko n'ubu ngira ngo mwabibonye ko nari nanze kuva ku izima, nikundiye ibintu byo gutikura. Ariko abana b'urubyiruko mwese nabagira inama, ibintu byo gutikura mu byihorere. Ubwo gutikura mvuga ni ibintu by'ubusambanyi, kandi ibintu by'ubusambanyi ntabwo ari byiza. Inama nabagira rero ni uko mwabyihorera, mukareka mukabanza mugakura, mukareka kwangiza ubuzima bwanyu, kuko buriya iyo ugiye mu bintu by'ubusambanyi ukiri umwana mutoya bigusigira ingaruka zikomeye. Nanjye iyo ntaza guhura na ba Baritazari ngo bangire inama, biba byarangiye nziguyemo. Ariko mwabonye yuko nabashije kugerageza kumva inama bangira. Namwe rero ndabasanga mujye mwumva inama ababyeyi banyu babagira, kuko ingeso z'ubusambanyi ntabwo ari nziza. Ndagira ngo nawe mwabibonye ko uyu ari we nari ngiye gutikura, nawe gira ikintu wababwira. Okay, urebye nabirenze, nanjye nabona kwemera ko biba, kuko buriya biriya bintu ntabwo ari byiza. Biba byiza iyo wemeye ukifata nyine, ewana ibyo nta bintu biba nta bidanje kwifata, ntawe byananira. Kubera ko Nagushimiye ngewe, buriya nanagushimiye yuko wabashije ubundi wowe wagerageje kwifata, ariko ngiye buriya kwifata ntabwo byari biri. Numvaga ko ngiye kugutikura, ni uko byarangiye wowe rwose ugaragaje imico y'iwanyu myiza. Barikaza gusa nawe ndagushimiye ku inama mwangiriye, we na Kagibwami. Gira icyo ubabwira nawe abafana bacu. Bafana banjye rero, bafana ba channel nako, sida ntipimishwa ijisho, mubanze mubyihorere. Buriya n'agakingirizo sikizeye 100%. Mubireke man, biriya bintu nubwo biryoha man, biba birimo ingaruka nyinshi kandi mbi, ntabwo ari nziza man. Babwire Keniji. Oya, tutaranajya kure, tukiri ku ibyo by'agakingirizo, buriya ntukizere ngo gusa ngo uguze agakingirizo. Mwabibonye yuko Watsoki na Kagibwami barakaguze, barangije babaha agakingirizo katujuje ibisabwa byose, karacitse. Ubwo rero namwe ntimukizere ngo nuko ari gashyashya kavuye mu iduka, umucuruzi ashobora kukugirira nabi akakaguha karacitse, ariko akaguhumya amaso. Mwabonye yuko Rasi yabahumije amaso, barajyana ngo bagiye gukora ibyaha, kandi mu by'ukuri byarangiye banze barwaye urwaho. Wabyiboneye. Ubu se reba imitezi yari inyishe, ariko biriya bintu mubyihane pe, mubyihane. Mu bintu muzihana mu buzima bwanyu, mu by'ubusambanyi mubyihane pe, ntabwo binakwiriye ubundi ku bantu b'abana. Kereka babanze mushake mushyingirwe, mugeze mu rugo iwanyu, mu rugo rwanyu, ubundi ibindi muzabisoze nabi. Nta kintu wababwira? Babwire. Bana, nubwo biriya bintu tubikunze nk'urubyiruko, biriya bintu nubwo biryoha ariko nyuma biraryana. Wishima igihe gitoya, ukababara igihe kirekire. Inama nabagira rero ni ukwifata paka, ubundi bwo mukazabikora Watsoki mwahawe uburenganzira. Watsoki yagiye, Watsoki yagiye. Mwihangane, natinze, ariko ndabashimira abafana banjye, kuko abakunda cyane si bo bankunda. Ngenda reta rata sindi keza, ariko nkabashimira nk'abantu bakurikiye iyo série. Mwamwe muvuga ngo biraryoha mwagiye, ariko nanjye hazagize umuntu. Ariko ako ni akaryoho ke, nta n'ibyo nshaka, kuko biriya bintu ni bibi, ushobora kwanduramo indwara zitandukanye, uruhu, imitezi, uburagaza, sida n'izindi ntanazi, kuko ndi umwana ntabwo nandi. Azakara atazere byogeye. Oya, ariko gusa nabasaba kureka kwishora mu busambanyi, kuko mwabonye uwo twe twagiye gutikura, ari byo twise nyine gusambana, mwabonye ko batwirukanye, mwapfuye kubera sida, ndiyandura imitezi, igitsina kikagenda gitakara mu buzima. Ibyo bintu ni bibi, nta muntu nabyifuriza kabisa. Kandi biriya bintu aho bibera bibi, iyo wabigiyemo ntabwo uvamo. Gusa abafana banjye bose ndabashimiye. Kora subscribe kuri Gitare Rasi, wandike muri comment ikibazo waba wagize cyangwa inyunganizi waduha. Ndagira ngo mbasabe, niba warebye videwo yacu ukabona ifite inyigisho, isharinga inshuti zawe, kandi ntiwibagirwe no gukora subscribe, kuko subscribe ni ingenzi. Tuba twemeye gufata umwanya ngo tugerageze gutanga isomo. Isomo tuba turi gutanga rero ni iryo kurwanya, twari turi gutanga ni iryo kurwanya sida mu rubyiruko. Ubusambanyi. Nabyo nta kibazo. Ubwo rero nagira ngo mbasabe murebe ukuntu mwatuzamura kuri subscribe. Niba wabonye video ukabona ni nziza ukanayikunda, kora subscribe. Narayikinga ariko. Unayirayikinga no muri Wowe. comment Wabasharinga no muri comment wareba ukuntu ihenze, kabona agasiringingiri agasiringingiri. Nurangiza uyisangize na bagenzi Rata bawe. simbatera story za data. Rata mujye mukunda ziriya story, ejobundi nzahita mwibuka.